Cyize tuganira turatubwiye ko wumvaga uzaba umunyamakuru. cyane izo nzozi nzifite pe nzifite ariko n'ubu ngubu waniza waniza amaso gakeye yo sinzi ibyo nakora ni uguhita mba umunyamakuru ndetse yani mbangukira niwe watumye menya gukunda amakuru noneho nyine akavuga amakuru n'umukecuru bitaga Kimana Latifu we yanayavugaga aruhuka ashyiramo nakitsa none ndavuga ati nanjye nzaba umunyamakuru ariko birambabaza nyine kubera nkanura cyane nyine abateze amatwi radio tetera umuruho ivugira mu mwate w'isi mwiriweho uyu ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda mugiye kugezwaho n'umunyamakuru wanyu Gorora Imbavu reka amakuru tuyasoreza ahangaha ubwo inkware yari igiye kuguruka mu gitondo ngo yari igiye guhangana ngo na Rutemikirere ariyo bita Rukobote navugaga akajugujugu nuko inkware igeze mu mupine w'indege nuko ibaba riba rirachimbutse nuko igeze hasi umuhungu w'inkorokoro ati ndagushyira ku ijipo nako ku ijigo nwaze ngusamure kaze ku biganiro bya Isezerano TV nizera ko umeze neza wahisemo kujya gukurikirana nyine ibiganiro byacu umunsi ku munsi uyu munsi twagarutse ahantu ngira ngo benshi umunsi yashize hari umugabo twaganirije baramukunda cyane bagenda badusaba ko tuzongera tugasubira kumuganiriza uyu munsi rero twahisemo kongera kugaruka kugira ngo tumuganirize ngira ngo ubwo nta wundi ni Manuel abari kureba kuri kamera mwamubonye ni Manuel tugiye kongera kuganiriza n'umugabo rwose uzi gutibye cyane w'urwenya rwinshi cyane twagarutse reka tumusubize Manuel makuru y'iminsi ni neza cyane turakugarukiye n'uyu muri ikaze rwose imvura igwa nisubira nanjye nkunda TV Sezerano uyu munsi rero twaje tuje kuganira ngo ubushize waririmbiye madamu wawe uyu munsi rero wari ugeze kutubwira kuri umuhanzi hano uri umuhanzi koko umva ndi umuhanzi usibye ko nabuze abaterankunga rwose ngo nanjye nsohoke nk'abandi nk'urugero nigeze nahanga indirimbo ya Perezida Paul Kagame utarayigeraho narayigeraho ndagira ngo ubanze utubwire Manweri ubuhanzi bwe bwatangiye ryari yabyumvisemo ryari ubuhanzi bwanjye bwatangiye mu byukuri muri 99 kuko nibwo nigiye batisimu nariyigiye ntawanyigiye ndangije ndabatizwa ndakomezwa ndi umukristo ndi umugatolika ubwo ngubwo nibwo najyaga numva muri korali baririmba ariko kera nkiri umwana gakeya tukaba twarakundaga guca imigani n'abandi bana nkumva n'abari bakuru banjye nyine babaturanyi bararirimba nkumva ndabikunze ngo kuko byakuze nange noneho kugeza ubwo nange ntangiye kwishakamo ibyanjye icyo gihe cyose rero uratangiye nibwo watangiye kuririmba cyangwa wabyumvisemo kuririmba ubikoranye natangiye kuririmba ntangiriye muri korali ubwo nihimbiye indirimbo ya Dawe uri mu ijuru kuko bavuga Dawe uri mu ijuru isanzwe noneho njyewe mpita nyihinduramo indirimbo mpita nyihinduramo indirimbo ariko nkamfite abandi banyikiriza ku ruhande ubwo ngubwo padiri nibwo yahise ankunda rero noneho nigeze ubushize nababwira yuko namubajije aho Imana iva noneho nibwo yahise ankunda noneho bya bindi bya namusabirizaga noneho nkajya mbijya ku neza tubwire rero ako karirimbo tunyurizaho ubundi twumva akaririmbo waririmbye bwa mbere katubwiye Dawe uri mu ijuru Dawe watwese uri mu ijuru umva umva Dawe umva amasengesho yacu izina ryawe ryubahwe umva umva Dawe umva amasengesho yacu ifunguro ridutunga uri duhe none Ciao.
go do chizi chago umba umba dawe umba masengesho yacu nuko nabigenje ubura gahimbye rero nkabanga byatu yaho padira rishima ati twari tuzi ngo dawe uri mwijuru none ugiye mu yandi majwi nyuma yaho rero warakomeje urahimba cyane ndahimba noneho ibyiza imana mbanzivuyemo nibwo nahise ngera mu matora ya Paul Kagame ubwo mpita noneho nkora indirimbo bita Sagamba. Indirimbo Sagamba irakundwa ari nayo yatumye abayobozi bankunda bakama n'iyi nzu sahize ubu inzu nayikuye mu gihangano nubwo yenda ntajya ahagaragara ngo niyamatse ariko urumva ko bahise bankunda nyine bumva ko nyine nshoboye bumva ko mbatatse nyine ntasebye u Rwanda rwacu kandi ari igihugu cyambyaye bahita bampama inzu ayo ndirimbo Sagamba turirimbireho nayo Sagamba, Sagamba, Kagame poro, shenge mezi kwisi yose, maze wa mamare ntware y'u Rwanda we, Sagamba, umubyeyi Kagame poro, yazindukiye mu mahanga, n'abagiye gutembera, abagiye kutuzanira ubumenyi we, Sagamba, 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 Kagame poro, shenge mezi kwisi Maze wa mamare ntware y'u Rwanda we Sagamba umurenge wacu wa mukura mu mudugudu wa Nyagisenyi Kagame poro turamukunda yubakiye abatishoboye mu mihigo tuzakwisonga tubikesha imiyoborere myiza Sagamba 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 Kagame poro shinga imizi ku isi yose maze wa mamare ntware y'u Rwanda Sagamba gari ya moshi zaza mu Rwanda tuyikesha Kagame poro imidugudu myinshi yarubatswe gira inka mu Rwanda izo ziratangwa mituweriza ku isonga ibyo tubikesha Kagame poro Sagamba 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 Kagame poro shenge mezi ku isi yose maze wa mamare ntware y'u Rwanda Sagamba uruganda rw'imiti rwubatswe iwacu ibyo byose ni Kagame poro imiyoborere myiza ku isonga abanyamahanga biga iwacu ubumenyi babukura hehe kwa Kagame poro kwibanga ry'u Rwanda Sagamba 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 Kagame poro shinga imizi ku isi yose maze wa mamare ntware y'u Rwanda Sagamba ihohoterwa rikumire ihohoterwa turi kumire tubikesha Kagame poro niyo muntu yabuze umufasha umwunganiraho ku buntu ukamushakira umunyamategeko ibyo tubikesha Kagame poro we Sagamba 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 Kagame poro shenge imizi ku isi yose maze wa mamare ntware y'u Rwanda Sagamba mu ntara yacu y'amajyepfo umujyi wa Kigali aho iwacu ni mu murwa mwiza w'u Rwanda ku isoko y'abanyarwanda dore u Rwanda rwacu ruratera ntirujya ruterwa genda barahiye Sagamba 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 Kagame poro shenge imizi ku isi yose maze wa mamare ntware y'u Rwanda Sagamba tubisezerano tukwitumire mutubwirire Kagame po bafite ubumuga baragukunda nubwo batuye piyo mu cyaro ntago babura kugukurikira umubyeyi mwiza ni Kagame poro we Sagamba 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 Kagame poro shenge meze ku isi yose maze wa mamare ntware y'u Rwanda saga bingo bakarugamba ningera bari bageze ingezi ni kwavugira imana imanwe mu murenge wa mukuru kuma ye uragafyatuye ndagafyatuye iyo ndirimbo niyo yampesheje iyi nzu murembo kurumva uri umuhanga cyane ra umva narazikoze nyinshi nkora n'izi miyoborere nkora umva nkora na dusingiza intwari z'u Rwanda
No, let's say. Iyi ndirimbo turimbiye ko numva yizi mu mutwe. Watubwiye ko utigeze ubushize ngira ngo ubushize tuganira. Ubushize tuganira watubwiye ko utigeze ugira amahirwe yo kujya mu ishuri. Izi ndirimbo uzanika gute uzifata gute? Ni ukuvuga ngo njyewe ntabwo nigeze njya kwiga pe. Ntabwo nigeze njya kwiga ariko si uko ntabishaka. Si nuko ntanabyishimiye ndabyishimiye. Ariko nta bushobozi mfite. Nabo shobozi mfite nuko nga nuko nguko najya kwiga nuko uvuga ngewe binzamo mu mutwe wanje mu gitekerezo nkatekereza nkicara nkareba nimba iyi ndirimbo ese iki kintu ngiye gusohora ejo kizangira ingaruka runaka cyangwa se kizayegira society muri rusange nkareba nimba ari kibiho ya nkahita nsimbuza ijambo nkarijyaza irindi nuko ibintu byose bitondekanya mu mutwe nta ndambya aha rwose aha nga harimo computing yi aka kantu rebaka aka kaka kikoreye computer nabwo yakakugurisha ya mashira tatu yafite yibuta cyane rwose wagira ngo meya yari yabibonye rese manwe kugira ngo bakubwire ngo ngo nuje kurimba indirimbo yamaze umukuru w'igihugu ubundi byaturutse hehe tugire muri make ngo mu byukuri byaturutse mu tugoro batwabana bo kwa padiri nigishaga abana bo kwa padiri noneho ariko nkiririmbira z'Imana ariko tukanyuzamo haba habaye n'ikirori nyine hari nk'uwashyingiwe mu bana bacu bagenzi bacu nyine ubwo iyo uragiye inka ngo nabo bababaye ubwo nyine babaye nubwo nari umugabo nyine nubatse nyine uko nguko mumbona ariko nyine na iyo nabaga mu bana nanjye nabaga ndi umwana ubwo rero tukanyuzamo tukahanga n'izo hanze zisanzwe tukagenda tukaririmbira umugeni wacu bitanu tukabicyura nyine baraduhendaga nk'abana nyine bitanu tukabicyura da nuko nguko byagiye biza abakuru rero nabo bamboneraho barankunda ubwo nyine habaye ikirori uba habaye ikirori cyose ni Manuel habaye ikirori hose ni Manuel gusa ariko nyine nta mafaranga nkorera oya n'ubufasha nyine nkuko kose kugira ngo nyine nange ejo bangeze kure none sugira nk'uyu mubyeyi yapfuye kuza gusa buriya yenda ntiyabuze ikintu namukoreye akanyurwa ubwo niyo mpamvu nshima rero umunsi wa mbere bakubwira ngo Manuel uzajya kuririmba ahantu hazaza umukuru w'igihugu wari umeze uti umva nariraye kwibaba nariraye kwibaba ubwo uwimabera gitifu uwimabera niwe wari uriho hari hasimbuwe Musindashyaka azaza asanga ninge wayoboye kupe y'igitaramo aho ngaho kumurenge ubwo arayeba umuntu uri muririmba aramubura noneho warangije ngo ariko uyu mugabo uririmba ni wowe noneho kumbi banyambitse ya ngofero nyine yawe nyine yavishe noneho akumva nyine nagakekesheje yumva biraryoye noneho abana nibo bampamagaye ngo mukunda wundi kusanzwe nitwa mukunda abana hano mwikaritsi ngo mukunda wa ngo ngwino ngo barimo batwambika nyine imipira n'ubu ndawufite nibwo yahisa mbona ngo wa mugabo nuyu ati komera aturute yari kujya mu mugi nti cyane ubusa urabona iyi mbeho wowe nayigotwa nti imbe izavamo umusaruro izawuve muvuyemo koko dore ngiyi nzu nuko birangira nyine bampaye icumbi nari nakuzapfa ndibonye nuko uri kw'Imana niberaga ahantu imvura inyagira ntarinda kwitwikira umutaka ahangira ngo ibyo urabitubwiye ubushize noneho rero uretse iyo ndirimbo ya Sagamba hari izindi wahimbye indirimbo ndazifite nyinshi gusa impamvu nyishyizeho nayishyizeho nuko nagira ngo basi zagere kunuze kuri televiziyo basi babashe kumva ijwi bayikunde noneho nibamara kuyikunda munsabe munkorere ubuvugizi nzabashe kuba nakoresha itorero turimo tuyibyina noneho ubu ngubu nuko nari nicaye urazi harimo abantu barimo bayibyina wahita uyikundira icyo sana usigaye utekereza kuzayishyira muri bya byuma by'abazungu ndabitekereza rwose mbonye amikoro n'ubu nuko ari amikoro n'ubu ngubu iba yaragezeyo ugiye gupyatura kandi rero akandi gapyature reka ngapyature rwose
dushimira intwari zacu z'u Rwanda kuko arizo zaruharaniwe dushimire iyo njya kuvuga intwari z'u Rwanda nshimira abacu batubanjirije wiringiye imana gataratubanjirije iyo manawe yaratubanjirije Kagame Paul waza ku isonga dushimire dushimira intwari zacu z'u Rwanda kuko arizo zaruharaniwe dushimire iyo njya kuvuga intwari z'u Rwanda mereye mu karere ka Huye ngera mu ntara y'amajyepfo masange governori w'intara mushyashya mana yaduhaye dushimire dushimire intwari zacu z'u Rwanda we kuko arizo zaruharaniwe dushimire iyo njya kuvuga Kagame Paul ngo yazindukiye hirya mu mahanga nagabagiye gutembera ngabagiye kutuzanira ubumenyi dushimire dushimire intwari zacu z'u Rwanda kuko arizo zaruharaniwe dushimire kaburimbo nziza zigeze mu Rwanda hanaha iwacu mbona muri Cyeru hari umuhanda ugiye kubakwa barawushyiramo na kaburimbo icyo ndacyaho cyari cyaturembeje ibyo tubikesheje Kagame Paul we dushimire dushimire intwari zacu z'u Rwanda kuko arizo zaruharaniwe dushimire muri Nyagisenyi ndahavuga ibyiza harimo harubakwa n'amashuri amashuri meza ya kijyambere we dushimire dushimire intwari zacu z'u Rwanda kuko arizo zaruharaniwe dushimire coronavirus ntabwo yadukanze twagomyeje kuyirwanya tuyirinda byo tubikesha Kagame Paul we dushimire dushimire intwari zacu z'u Rwanda kuko arizo zaruharaniwe dushimire mu guhana intera tuguma muri mete gahunda nziza yaguma mu rugo ntago yigeze iduka ngo abanyarwanda twirinda coronavirus ayiwacu we dushimire dushimire intwari zacu z'u Rwanda kuko arizo zaruharaniwe dushimire TV isezerano tukwitumire uzatubwirire Kagame Paul bafite ubumuga turagukunda nubwo tutabona turagukunda dushimire dushimire intwari zacu z'u Rwanda kuko arizo zaruharaniwe dushimire iyo njya kuvuga ibyiza by'iwacu shimira ba governori b'intara bameya buturere na ba midugudu kuko badufitiye akamaro we dushimire dushimire intwari zacu z'u Rwanda kuko arizo zaruharaniwe dushimire ibuka bigira Imana Emmanuel wa mu murenge wa Mukura akarere ka Huye aho ngaho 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 ha urakoze cyane Emmanuel uretse kuba ubuhanzi bwawe warakuyemo inzu baragufasha kugukubakira inzu harandi mafaranga wakoreye ayo mafaranga nayahe tubwire yari nkangahe wakoreye ukavuga ati uyu munsi rwose ndishimye amafaranga nakoreye nkuye mu buhanzi ariko ndahana nitahiye ubukwe bwa feke nyine n'ibihumbi 10 ibihumbi 10 narasimbutse mbigura makagurube sibye ko naje kugira ibyago nyine kakarwara tukagashyira ku ijigo ariko nagakuyemo nayo ndaho gataka kantu kavuye mu buhanzi n'abambonye bose uravuga ati Manuel rwose urandika amateka ayo mafaranga rwose narayafashe kuri umuntu ntoki zanjye si ibyo mbabeshye Manuel ushize tuganira tubwiye ko wumvaga uzaba umunyamakuru cyane izo nzozi nzifite pe nzifite ariko n'ubu ngubu waniza waniza amaso gake yo sinzi ibyo nakora n'uguhita mba umunyamakuru cyangwa umuhungu wanjye inzozi mfite nzi ko nifuza yuko aziga akaba umusirikare n'akarengera igihugu amakuru rero uzi kuyavuga umva reka mba cyatureho cyatura rwose reka mcyatureho ariko ndabavugira magufiya ndabavugira magufiya kuduvugira ishaya make ni ishaya make icyo bita umusogongero abateza amatwi radio teterumuruho ivugira mu mwate w'isi mwiriweho uyu ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda mugiye kugezwaho n'umunyamakuru wanyu Gorora Imbavu
ubwo uyu munsi radio TV sezerano yari yadusuye bari bageze mu karere ka Huye ho mu murenge wa Mukura hazwi nko mu mudugudu wa Rutare nibwo imvura nyinshi yahise igwa maze imaze kugwa bagenda babaririza umugabo bita Bigirimana Emmanuel kuko batari bamuzi naho kumbi yitwa munyamakuru wa Gororimbavu ubwo rero Gororimbavu kuri uyu munsi yicaye hano muri zisaha kumiyoborere myiza haraza abanyamakuru ba TV sezerano nibo twahaye ikaze muri iki gicumbi naho mu kirere cy'ubumenyi bw'isi n'ukuvuga ngo imvura iragwa neza hambere ahangaha nago corona yari yaraje ariko nubwo yaje nago yaduciye igikuba tukomeza kuyirinda kandi dufite isuku agapira n'agapfukamunwa ntago twabuza kuba byambara ndetse no gukaraba intoki kenshi ubwo abanyeshuri bagiye gutangira ku bigo by'amashuri byabo nabo ngo baba bagiye guhabwa ibimenyetso bibaranga nk'udupfukamunwa buri umwana akaba agenewe udupfukamunwa dutanu basi buri cyumweru ababyeyi nabo bakaba barabishyize inshingano reka makuru tuyasoreza ahangaha ubwo inkware yari igiye kuguruka mu gitondo ngo yari igiye guhangana ngo na rutemikirere ariyo bita rukobote navugaga kajugujugu nuko inkware igeze mu mupine w'indege nuko ibaba riba riracimbutse nuko igeze hasi nuko yikubita hasi umuhungu w'inkorokoro ati ndagushyira ku ijipo nako ku ijigo nwaze ngusamure reka maze tuyasoreza ahangaha tuzasubira ubutaha nge mwumvaga yari umunyamakuru wa Gororimbavu ukorera mu mwate w'isi Adesso marmo. Caramì. Adesso makuru yo. Byaje gute? Amakuru rero. Nuko uvuga ngo jewe natangiye numva radio kera. Kera cyane ndi umwana mutoya. Hari umugabo bitaga w'umunyamakuru bitaga Tiziani Mbangukira. Ubwo urumva naho nari meze kumenyera kenge. Tiziani Mbangukira niwe watumye menya gukunda amakuru. Noneho nyine akavuga makuru n'umukecuru bitaga Kimana Latifa. We yanayavugaga aruhuka mwe ashyiramo nakitsa. None ndavuga ati nange nzaba umunyamakuru ariko birambabaza nyine kubera nkanura cyane nyine. Nuko ariko urumva ko mbishaka amakuru rwose nange nshobora kuyikorera. Nange nka cyane ubwiye kujya ukurikirana amakuru cyane ndagira ngo umbwire coronavirus bakubwiye ko ibimenyetso byari ibi coronavirus ibimenyetso byawe bambwiye yuko ari ugugira inkorora inkorora umuriro ukabije n'ibicurane no guhindu no kurwara umutwe udakira zikukaze umunda kaze ndakaze Marwa wakoze yo kutuganiriza byari byiza wadutaramiye. Nabataramiye rwose. Hara kandi kantu sufite wadushyireho tunasoza. Tunasoza. Yeah, kantu nabashyiriraho rero. Ntagakeregeshwa nagira ngo shimira radio na ko televiziyo TV sezerano. Kuko iyo mubasha kufata imisozi mwatereye mukaza mukamanuka mukansanga hano hano ni mukabandi nubwo leta yahashyize yahashyize umuruho nakumuriro tukadupyonda ku rukumi ku rukuta ni mukabandi ubu ni ukuvuga ngo na radio twumva n'abazumva banza bazishumitse hejuru iyo ngiye mu burengerazuba bw'ibisenge andibone rwose kuba mwadusuye mukaba munshyize ku kuri televiziyo nubwenda ntazapfana nayigezeho nyine ngo umudamu wanje wasajye areba ko twari tubayeho uko twari tumeze icyo gihe ariko ndabashimiye munshimirire n'abanyamakuru bagenzi banyu mwasize mubabwire mubakumbuze ibyiza bizatume mugaruka murakoze nako gakeregeshwa nari mfite hano sugira radio nyikuye he radio ifite hano ayo mfite saba bakurikirana isezerano TV radio nukuri abakuriye TV sezerano bazayireba bazareba iki kiganiro abazareba iki kiganiro twakoranye bwose nubwo umusaza yampaye umuriro
ntago namusaba byose yampaye ibyo ashoboye rwose bazabasha kubireba bazame inyakira amajwi nange nge numva amakuru nk'abandi urakoze cyane urakoze imana ibaho umugisha turagushimiye n'ukuri rwose nange ninje wishimye